Wibu we, nagutegereje, ndabona utarimo urazana kugura ingofero igura 7000, nanjye kubera ubwiza nayambaye. Ni uko utari kuza. Uzi ko ingofero nakuguriye kubera ubwiza numva natayiguhereza? Tebuka nyiguhereza, ni ingofero nziza cyane n'amarinete amwe agura 7000, ahubwo wanahombye, sinzi impamvu. Uzi yuko amasaha 3 ngutegereje? Gira vuba, ngewe ndagutegereje iminota 3, uhita uza gusa, nta kibazo. Ntari bishiri, erega ndanagukunda. Kennedy rero, urabona nta kindi kintu cyadutunga. Ngiye kukurangira umuti. Ndangira umuti. Dutuburira abantu. Urumva? Njye ndaba umunyanigeri, wowe uba umunyarwanda. Ujye unsobanurira. Nzajya nkusobanurira nyine ibyo uzajya uvuga. Tubabwire yuko nkubwire, ariko na umunyanigeriya wapi, ndaba umushinwa. Umushinwa, urumva? Ninzajya mvuga ujye unsobanurira, sibyo? None nimumara kugera gutyo, tubabwiye ko hagiye kuza umushinga, tubake vasi tuyarye binarenze. Twabariye man. Ubundi umuti wonga uvura inzoka ndawemera man. Nkubwiye ni ukujya tubandika muri iyi telefone yawe. Imbaraga, ndashaka ko tugiye kurya abantu n'undi munsi bagahita bemera man. Ariko ni ukujya mvuga igishinwa ukuntu nyine nawe akahita ubikora. Ni ukujya mbandika binarenze. Oya, tuba turi ibintu by'ibibandi, urumva? Oya, tubabwira atari umushinga ugiye kuza. Nubwo cyaba kitaka man, akase itaka. Hari umushinga ugiye kuza, urumva? Numara kuza tuhita dukora ibintu bya fresh. Turarya abantu man, twe turarya abantu, ngenda baduha inote zifunze. Yego kumana turabarya wowe, reka nkubwire, urumva? Wabona ubwo ubugofero burambaza ikira akareka se, mfite umwanya wo gutasha sha, nisanga umbwira ubusa, urumva? Ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano uzumbwira. Uriya muntu ari kwanga kuvuga n'umuntu uturuka mu Bushinwa. Tugomba kumurya birenze. Oya, ubundi njyewe ikintu cyadukuye iwacu ni ukurya abantu. Okay, so nabirenze. Amafaranga tuzayabona. Arimo aravuga ngo reba hano aragushaka. Urimo kushakira iki? Ashobora kuba ashaka kugushyira mu mushinga kandi urimo amafaranga menshi. Umushinga w'ibiki se uteye ute? Ndashaka ko musobanurira nanjye, wenda nanjye nari mfite amahirwe yo kuba nagira amana, yo kuba nabona ayo mahirwe yanyu. Uwo mushinga muze musobanurire nta kibazo. Uyu ni umushinwa, jewe yaranzanye ngo ujye musobanurira ibyo azajya avuga. Ngafite umushinga yenda kubashyiramo, nimwitwara neza ubukene mwavukanye buzashira. Ushobora kuba buri cyumweru ugiye kujya ufata 2,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Okay, birasaba ngo ibintu byose ushobora kuba ufite banza ubimuhe kugira ngo ujye ubona ayo mafaranga 2,000,000. Hasha, noneho kuva nageze mu bazungu noneho nakize pe. Ngo miliyoni zingahe ngo ku kwezi? Oya, ahubwo si no ku kwezi, ahubwo ni ku cyumweru, mu cyumweru. Asha, noneho nakize baba, wenda ndaje wenda bansaba iki, ariko ibintu byose umva ndabibaha pe, ariko nkubona uwo mushinga ntucike. Urumva bari kumuhamagara ngo mu Bushinwa baramushaka. Zana ibyo ngibyo ufite vuba vuba, tugire vuba vuba we ujye mu mushinga. Aravuze ngo gira vuba vuba baramushaka. Umuntu nk'uyu aba afite akazi arakomeye. Gira vuba vuba mani. Ha, none se ibisabwa ni ibiki? Mumbwire rwose ibisabwa ni ibiki koko? Nindira rwose. Mungirire kabisa. Umva se, ni 20,000 by'amanyarwanda kugira ngo winjire. By'amanyarwanda gusa ibyo ngibyo? Sha ndaje ndabyihigaho pe. Ahangaha reka nkubwire, ahubwo ndaje nkwereke. Akira aya ngahe. Aha ahangaha harimo n'ikarita. Karita ndaje njye kuri banki njye kubikuza kabisa. Ndaje njye kubikuza sidengaho amafaranga makuru 20,000. Sha ntabwo izo miliyoni zacika sha. Uwo mushinga ndawujyamo. Wowe zana n'ikofi byose mani. Oya oya, iyi ngiyi ntabwo ari kofi. Gusa irangamuntu yanjye yakumarira iki kayi ari n'agakofi byose zana. Gira vuba vuba uri kudutinza mani, zana mani, zana n'ayo makofi byose. Akira. Akubundi nta kindi kintu ufite. Harimo n'ibiceri hano bingahe? Aya zana mani. Ubu mushinga wawugezemo. Irahira. Wowe wakize. Umva none kabisa nakize none umugore wanjye uyu munsi kabisa umva. Arakuraza. None se tuzatangira ryari? Reka nkubwire rero. Si wajya kurara ku buriri? None arakuraza mu gisenge. Umushinga ugiyemo. Umva. Umva wakize we mani. Ego. None se uriya mushinwa mwazanye ryari? Reka nkusebe. Uriya mushinwa yewana nyine. Mbona wiboneye akazi niyo mpamvu yaga mani, dore wahuye na company y'abashinwa. Reba urubuka ariko. Wabagwisha ni ukuri. Twavuye muri Indirani mani nyine umva kabisa. Twari twishwe n'ubukene ariko mani mbonye uriya mushinga wavuye hanze mu Bushinwa. Urakodesha. Uzi n'ibindi kugira ngo njye nkwibira kuri gavu zana n'iryo kote. Kote. Uzi gavu y'abashinwa. Uramugavura ukagenda umugeza no munsi y'amazu. Ushatse kuvuga ko nyuma y'iri kote hazaza n'irindi rishyashya kandi ryiza. We zana mani uwo mucuyo mani wowe mva. We wakize. Wakize rwose. Ndahinguka mu rugo mvuga ngo. Oya we nukumbwira ko wagiye mu mushinga. Umushinga? Wakize mani. Wowe mana gusa nuno. Ariko rero none se uzatangira ryari mani kwinjiza? Kwinjiza? None ibyo ngibyo ugenda ubiganiriza umugore. Mana yanjye. Ese mani buriya bitipe buriya si ibitekamutwe mani muye nabyo. None banyatse ikote, banyatse amafaranga n'ikofi, bari bagiye kunywera n'irangamuntu. Ese ubundi barabatipe koko? Cya ni ukuri pe baramemukiye kabisa. Ni abatekamutwe ariko amaherezo ngiye kugenda njya kubashaka aho mbasize. Mani ravi. Ibi bintu ubona bizarya? Ni amafoka bifite mani. None reka nkubaze. Nibarize nambaza nariye. None se nimba bitazarya ubu ngubu wawirwa wisibanga mu bice. Reka nkubwire umunsi uzabishakira isiniya n'amasahani bakayikarangira bizari. Umva serafi ndazimfasha ariko. Kora subscribe kuri Kubahe Comedy. Ntiwibagirwe n'agasheya, akarayikisi n'agakomenti. Reka nkubwire rero Kennedy. Abantu batureba badukurikirana badutera inkunga, Imana ibahereje umugisha, ibashyirira aho bavanye. Urumva bino bintu bisaba kwizera. Amen. Amen. Kuno ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Reka ngusenge. Aya nta sengesho rya nshaka Mana. Ariko se Imana wajya ugabanya. Aya Mana. Uwiteka Imana nawe Imana mu izina rya Yesu gacinarara wowe nawe izakurinde, nawe izakurindagize. He is protect you. Reka nigende gukora.